Twongeye kubasuhuza bene data. Imana uhamugisha gukomeza gukurikirana ijambo, gukomeza gukurikirana ubutumwa. Uwiteka abishimire kandi Uwiteka akomeze abagure. Uwiteka abahe mwuka we kugira ngo akomeze abafashe muhuguke muri iyi minsi. Reka twongere tuganire ku ijambo ry'Imana riri mu Migani 24 murongo wa 33 kwa 34. Ijambo riravuga ngo utihenga nsinzire gato nihweture kanzinya kandi nipfunyapfunye nsinzire, uko niko ubukene buzagufata nk'umwambuzi n'ubutindi bukagutera nk'ingabo. Amina. Ubukene cyangwa se ubukire abenshi bazi yuko ari ibintu byizana, ubutunzi bufatika bw'iyi si. Hari abazi yuko wenda ushobora kuba buza nk'amahirwe, ariko ntabwo ari byo. Burya umuntu wese wakize hari icyo aba yakoze kugira ngo ubwo bukire buze, kandi umuntu wese urya ni uko hari icyo aba yakoze kugira ngo arye. Tutarinze tunajya kure mu bukire cyangwa mu bukene, urya ni uwakoze. Kereka udafite ubushobozi cyangwa se utarakura nk'umwana utunzwe na se na nyina, ariko umuntu ufite imyaka y'ubukure yakagombye gukora kugira ngo arye. Hari aho rero uzabona abantu bagira ubunebwe, abantu bagakunda ibitotsi. Ibitotsi na Bibiliya ngaho irabivuga, ibitotsi nta kindi bizana uretse ubukene. Imana yaremye umunsi, irema ijoro. Ijoro ryari ryo kuruhuka, umunsi wari uwo gukora. Bivuga ngo rero niba uryama amasaha arenze ayo kuryama, urimo urakosa, urimo uracukura umwobo ukujyana mu bukene. Kubera yuko kugira ngo ubashe kurya kuva icyaha cyaduka mu gihe cy'itangiriro, Uwiteka yavuze yuko umuntu azarya ari uko yishakuye. Niba utiyushyakuye rero wowe, kugira ngo ubone ifunguro ry'uyu munsi, biravuga ngo ubukene buragusatiriye. Ubukene buragusatiriye kubera yuko nta muntu ukuze uberaho kugira ngo abandi bamugaburire. Wakagombye kubyuka ukajya gukora, kandi ugakora ufite umwete. Ikindi, hari abantu bakora ugasanga nta mwete bashyiramo, ugasanga nta bushake bwinshi burimo, ukagira ngo hari undi muntu bakorera. Oya, ni wewe wikorera. Gira umwete, kubera yuko iyo wagize umwete n'Uwiteka arabibona kandi akaguha umugisha, akakwagura. Ndabinginga rero bene data kugira ngo umurimo wose werekezaho amaboko ugire umwete, kandi gabanya ibitotsi. Gabanya ibitotsi kubera yuko niyo waryamye amasaha 8, rekeraho, wikongeraho andi ngo wihweture, ngo wumve agashyuhe. Oya, ko ni ubunebwe, kandi ubunebwe buzana n'ubutindi. Ibyo rero bizakubaho kandi uzaberaga n'abagukomokaho, kubera yuko hari karande nyinshi zikurikirana. Ugasanga abantu babaye abanebwe, ugasanga umuntu yabyaye abana harimo uw'umunebwe kubera ko nawe yari umunebwe. Icyo kintu rero kirinde. Uwiteka burya akunda abanyamwete, kandi Uwiteka niyo mpamvu uzabona kenshi agenda akanatoranya mu bantu b'abanyamabi, akabahindura kugira ngo bamukorere. Ingero ni nyinshi, harimo Pawulo warenganyije ubwoko bw'Imana, ariko Uwiteka aramubonekera amugira umukozi we. Ntabwo hari yabuze abandi yakoresha, ariko burya Imana ihamagara umuntu ufite ubushake, umuntu ufite ishyaka. Rero nutagira ishyaka ry'umurimo w'amaboko, ntugire ngo Uwiteka we azana kwishimira cyangwa se akugirira icyizere cyo guha umurimo we. Umuntu wese ugira ishyaka, uwo nguwo niwe ukundwa, kandi niwe ukunda kugira umugisha. Reka ni ukuri, maze kubibona, nabibonye kenshi. Nta munebwe ugira umugisha, nta munebwe kandi ukundwa. Wenda reka tuvuge, niba uri umukozi ku kazi, nta munebwe ukundwa mu kazi, nta munebwe uhabwa amapromosiyo. Reka da, promosiyo iba ku muntu wagize ishyaka agatanga umusaruro. No mu murimo w'Imana rero niko bimera. Ntabwo Uwiteka azakwishimira uri umunebwe, ushaka agatotsi,
ushaka kwiruhukira, udashaka guteza imbere umurimo, udashaka kuzamura abandi, udashaka kwaguka, ntaho ushobora gukera, ntabwo ushobora kwigira imbere, ntabwo ushobora gutera imbere udafite umwete mu byo ukora, udafite ishyaka. Ndabinginga rero bene data kugira ngo mwirinde kudeha, mwirinde ubunebwe, kubera yuko nta kindi buzana uretse ubukene, ndetse bikarangira bibaye n'ubutindi. Gushimira Umwami Imana kubwira ijambo, gushimiye yuko impuguro zawe zigera ku bantu bawe. Reka buri wese amenye yuko umurimo ari wo umutunze, kandi buri wese akore nk'ukorera wowe, ye gukorera ijisho, agira umwete, ubute abwibagirwe, kubera yuko ntabwo ugirana ubusabane n'abanebwe, ntabwo ugirana ubusabane n'abanyabute, ahubwo ukunda intwarane, kubera yuko ubwami bwawe abafite ababwinjiramo babwinjiramo imbaraga, nta badeha mu bwami bwawe babamo. Reka rero utange imbaraga ku bana bawe bose barimo bagushaka, bagira umwete muri iki gihe tugezemo kitoroshye, bakore kandi bakorane ishyaka, bakorane no mu murimo wawe, kugira ngo turwanye Satani nawe duhunge, kandi tuvane benshi mu irimbukiro barimo bisasirwa na Satani muri iki gihe, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.